Yes, ashimwe bene data. Uyu ni umwanya twongeye gushimira Imana kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Ni umwanya mwiza, ni umwanya ukumva icyo Imana ivuga mu buzima bwacu. Kandi kubw'umwihariko ni umwanya tuganira ku ijambo rivuga ngo cyangwa turi kunsanganya amatsiko ivuga ngo ngo andi mahirwe kugarukira Imana. Murabizi buriya niba hari ikintu cyiza ni ukubona umuntu asubira mu busabane n'Imana, ni ukubona umuntu agarukira Imana, ni ukubona umuntu inzira ze zongera guhura n'Imana. So ni teme nziza turiho bivuga ngo Imana ishimye ko mu minsi nk'iyi tuganira cyangwa tuvuga ku mahirwe Imana iduha kugira ngo twongere twiyunge nayo. Hari icyo ishaka gukora mu buzima bwacu kandi irifuza ko nta n'umwe wasigara, kandi amahirwe yose yaduhaye tuyaprofite tuyinjiremo maze tubane nayo. Kubw'umwihariko turaganira ijambo dutekereza cyane ese n'ayahe mahirwe dufite, n'ayahe mahirwe dufite yo kugarukira Imana. Ese twagarukira Imana gute? Twasubira mu busabane n'Imana gute? So amahirwe yo kugarukira Imana rero ni topic abantu twese dushobora kwibonamo mu buryo bumwe bitewe n'ibihe buri muntu wese acamo, bitewe n'ibihe arimo, bitewe n'uko urugendo rwe ruhagaze uyu munsi. Kuri umwe ashobora kuba ari amahirwe yo kongera gusana umubano wawe n'Imana, kuri bamwe ashobora kuba ari amahirwe yo kongera kugara ubusabane n'Imana, kuri bamwe ashobora kuba ari amahirwe yo kongera kugendana n'Imana, ku bandi ashobora kuba ari amahirwe yo kongera guhagarana n'Imana, ku bandi ashobora kuba amahirwe yo kongera kugaruka mu nzu kwa Data. So amahirwe yongera gutuma tugarukira Imana asubiza byinshi mu buzima bwa buri muntu wese. Ni ijambo buri muntu wese ashobora kwibonamo, ni ijambo mu rugendo rwa buri muntu wese ashobora kubona ngo Imana hari ikiri kuvugana nanjye. Ni amahirwe ashobora kuvuga kugarura ibihe byatakaye n'Imana, ni amahirwe kongera kugusubiza mu busabane n'Imana. So kuva kera rero mu itangiriro Imana yaremye umuntu igamije yifuza iteka kugira ngo basabane. Yaremye umuntu kugira ngo bagendane. Yaremye umuntu ngo babane. Ubuzima ntiyaremye umuntu kugira ngo abeho ari independent. Ahubwo yaremye umuntu kugira ngo abane n'Imana. Bahorane, bagumane, kandi ubwo busabane bube ubusabane burambye, ubusabane buhoraho, ubusabane bw'ibihe byose. Ariko uko iminsi yagendaga igenda, umuntu wenyine niwe wagiye uva mu busabane n'Imana. Umuntu niwe wagiye ujya kure y'Imana. Umuntu niwe wananiranye kugira ngo abashe kuguma mu busabane n'Imana. Ibi tubisoma muri Bibiliya kuva mu itangiriro ukagera aho isezerano rya kera rirangirira, ariko no mu isezerano nshya tubona abantu bagiye bagerageza kugendana n'Imana ariko bikagenda byanga. So hari benshi rero bagendanye n'Imana ariko iteka n'umuntu wabaga imbarutso yo gutandukana n'Imana. Ariko kubw'urukundo n'imbabazi z'Imana, buri gihe Imana yagiraga ikigahagurutsa umuntu, igahagurutsa ishyanga kugira ngo irebe ko yagarura abantu mu busabane nayo. Tuzi inkuru ya Abrahamu, tuzi ba Nowa, tuzi ba Mose Imana yakoresheje, tuzi abacamanza, tuzi abahanuzi batandukanye n'abandi batandukanye bahagarariye Imana, bose Imana ibakoresha kugira ngo irebe ko umuntu yagaruka mu busabane n'Imana. Ariko kenshi inkuru nyinshi twasomye nuko umuntu iteka yananiraga. Hari urugero rwiza tureba muri Bibiliya iyo twibutse ubuzima bwa Adamu na Eva. Nk'abatubanjirije, nk'abantu Imana yaremye ikabakatira ingobyi muri Edeni ngo babane n'Imana, ngo babe mu busabane nayo. Ariko igihe kiragera bahitamo kumvira ijwi rindi ritari ry'Imana, bahitamo kumvira icyo Satani avuga, bemerera bakingurira umuryango icyaha mu buzima bwabo, kibaha gutana n'Imana, kibaha kujya kure y'Imana. Kandi Imana yari yarabaremeye kuba mu busabane nayo. Aho rero abantu twese twavuze uko generasiyo zagiye zikurikira, niko twagiye duta ubusabane n'Imana. Ariko turashima Imana kubwa Yesu Kristo, turashima Imana kubw'urukundo rw'Imana, turashima Imana kuko mu mbabazi zayo n'urukundo rwayo rwinshi ntago yifuje ko umuntu aheranwa. Hari amahirwe yandi yashyizeho, hari ubundi buryo yashyizeho bwo kugira ngo umuntu imugarure mu busabane n'Imana. Ayo mahirwe nta yandi, ni Yesu Kristo. Ni ukwizera Yesu Kristo, ni ukwemerera Yesu Kristo mu buzima bwawe. Kumwemera nicyo kintu cyonyine kitugarura mu busabane
ni Imana. Icyo rero ni kintu dushimira Imana ko amahirwe ya mbere dufite ni Yesu Kristo mu buzima bwacu. Ni Yesu Kristo Imana yatwoherereje. Niyo mpamvu mwene data, sinzi aho ukamutse mu buzima bwawe. Sinzi aho ucitse intege. Sinzi aho wumva ubusabane bwawe n'Imana bwaratakanye. Sinzi aho ubuzima bwawe n'Imana ubona butariho buhura. Sinzi ikikunanira, sinzi ikikuyongobeza. Sinzi ikikubujije kuba mu maso h'Imana. Sinzi ikikujyanye kure y'Imana. Sinzi ikiguciye intege. Ariko uyu munsi hari byiringiro. Uyu munsi hari amahirwe. Uyu munsi hari ikintu cyatuma ubasha kongera kugarura mu busabane bwatakaye muri relationship yawe n'Imana, ukongera kugendana n'Imana, ukongera ukabana n'Imana. Inkuru nziza ngufitiye iki jambo ry'Imana ritubwira, iki Imana yadushye provision Imana yaduhaye ni Yesu Kristo. Yesu arahari. Kumwizera, kwizera Yesu Kristo niyo mahirwe ya mbere, niyo platform ya mbere ibasha kutugarura wowe nanjye tugasubira mu busabane burambye n'Imana. Ibyo rero ni ikintu dushimira Imana kuko yashyizeho uburyo tubasha kuba twasubira mu busabane nayo. Ikintu cya mbere rero dukwiye kuganira nuko nta yindi nzira, nta bundi buryo, nta handi hantu waca ngo ubake ubusabane bwawe n'Imana atari Yesu Kristo. Iri ni ijambo dusoma muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 6. Yesu aravuga ati, ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. Nta wajya kwa data nta mujyanye. Uburyo bwonyine bubasha gutuma umuntu agaruka mu busabane n'Imana ni Yesu Kristo. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo. Nta ushobora kujya kwa data atamujyanye. Nta ushobora kongera kugaruka kubana n'Imana atari kumwe na Yesu. Yesu wenyine niwe kiraro, niwe nzira, niwe utugarura kwa data, niwe kutugarura mu busabane twatakaje. Igihe cyose umwana w'umuntu abaye kure y'Imana agatakambira Kristo, agasanga Kristo, abasha kumugeza ku Mana Data. So amahirwe dufite mwene data ni Yesu Kristo. Niwe nzira, niwe kuri. Ukuri ukeneye kumenya muri ubu buzima, ukuri kuzoka gutuma ubana n'Imana, ukuri gushobora gutuma ugendera mu ijambo ry'Imana umunsi ku wundi. Concept y'ikitwa ukuri Imana yishimira, inezererwa, nta handi kiri ni muri Kristo. Kristo wenyine ni ushobora kugarura ubusabane burambye bwawe n'Imana umunsi ku wundi. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana itubwira ngo nta yindi nzira, nta yindi nzira. Ntushobora kugera kuri data, ntushobora gusana uwo mubano watakaye udaciye kuri Kristo. Ntushobora kugera aho hantu wongera kubana n'Imana umunsi ku wundi Kristo atari mu buzima bwawe, Kristo atari we ukubakiye, Kristo atari we ugushoboje. So nta handi hantu dushobora gukura amahirwe yo kutugarura mu busabane bw'Imana atari muri Kristo. Icyo ni icya mbere cy'ingenzi dukwiye kumenya. Mwibuke turi kuganira ngo ese ni amahirwe kidufite. Ese ubwo dufite Yesu Kristo ni gute twagaruka mu nzira cyangwa mu busabane n'Imana? Aya mahirwe rero atangirana n'iki? Kuko kugira amahirwe ni ikintu kimwe, ariko guprofita ayo mahirwe cyangwa gufata ayo mahirwe kugira ngo dushoboze kugaruka mu busabane bw'Imana ni ikindi. Aya mahirwe atangirana no kwisuzuma. Atangirana no kwisuzuma, no kuza imbere y'Imana utibereye, no kuza imbere y'Imana nta hantu uyihishe. N'amagambo dusoma mu Bakorinto ba mbere igice cya 11 umurongo wa 31 haravuga ngo ariko twakwisuzuma ntitwagibwaho n'urubanza. Twakwisuzuma ntitwagibwaho n'urubanza. Amahirwe yacu yo kugira ngo tugaruke mu busabane n'Imana, tugarukira Imana, ahera mu kwisuzuma. Iyo twisuzuma hari ibibazo bimwe na bimwe dutangira kwibaza. Ese hari aho naba narataye Imana? Ese hari aho mu buzima bwanjye, inzira zanjye, imibereho yanjye, imikorere yanjye, uyu munsi igenda ibusanya n'Imana? Hari aho mu buzima bwanjye iyo ngerageze kwirebamo indani sanga hari ibintu Kristo adakunze? Ese hari ibintu shishikariyemo, mbayemo, uyu munsi Kristo akavuga ngo ibintu urimo ntabwo bikwiye, inzira zawe ntabwo nzishimiye? So kwisuzuma nicyo kintu cya mbere kidufasha. Kwisuzuma niko gutuma tumenya neza aho twataye. Kwisuzuma niho hatuma
tumenya aho ubusabane bwacu n'Imana bwatakariye tukabikora dute undi jambo ry'Imana ko riduha igisubizo ku bintu byose jambo ry'Imana atubwira ngo ryo ryonyine niyo ndorerwamo niyo ndorerwamo umuntu abasha kwirebamo niyo ndorerwamo yonyine ibasha gupima uburyo ki uhagaze mu mana uburyo ki ugendana n'Imana uburyo ki wataye n'Imana ahantu hambere hadupima muri uru rugendo ni mu ijambo ry'Imana ahantu hadupima akatwemeza ko turi kumwe n'Imana ni mu ijambo ry'Imana ahantu hadupima akatwemeza ko araho twatanye n'Imana ni mu ijambo ry'Imana niyo mpamvu yo twisuzuma nitwakwisuzuma ngo twirengagize ijambo ry'Imana mu yandi magambo ntago nakwifuza kugarura ubusabane bwanjye n'Imana ntago nakwifuza nubwo nabyifuza mu mutima wanjye nkaba nshishikare numva ngo Mana ndashaka kukugarukira ibi bihe byarabuze nabuze mu maso hawe kangana gutya inzira zanjye sigeze zihabanye nawe ariko hirengagize ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana nicyo gipimo kuko niryo ribasha kudufasha mu gihe turi kwisuzuma rikatuyobora inzira niyo ndorerwamo Zaburi muri Zaburi Dawidi niho yavuze muri Zaburi 119 ku murongo w'105 ngo ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge byanjye ni umucyo umurikira inzira zanjye so mwene data twisuzuma hari ikintu nifuza tutakwibagira nituzemere ko umwanzi adushuka atubwira ngo kukugiterana kukugisabana na bene so kuko ucyugarijwe cyangwa ugoswe n'abana b'Imana kuko udasiba amateraniro kuko umunsi ku wundi ubyuka ugasenga kuko uri mu mirimo y'Imana ye n'Imana igukoresha imirimo itandukanye cyangwa n'impano zawe zigaragarira abantu kuko uri mu bintu byitirirwa iby'Imana ntago ari cyo gipimo kibasha kutubwira ko duhagaranye neza n'Imana kuko ushobora kuba muri iyo mirimo ushokwa mu byitirirwa Imana ariko Imana mwaratandukanye ushobora kuba mu bana b'Imana ariko wowe ubusabane rwawe n'Imana bwarahagaze dusubiye ku mugabo twahoze tuvuga umugabo witwa Adamu na Eva urugo rwa Adamu na Eva Imana ibarema yabakebeye ingobyi aho bagomba kuba muri Eden bagomba kuba in the presence of God bari mu busabane n'Imana ubusabane burambye n'Imana ariko twibuke ngo bajya gucumura bacumuye bari he bari bakiri muri Eden kandi nimbye bamaze gucumura ntabwo bahise bavamo kugeza igihe Imana yonyine birukanye muri Eden ibiro bitwigisha ngo birashoboka ko ushobora gutana n'Imana birashoboka ko ushobora kubutakiri kumwe n'Imana ariko ukiri muri environnement ya Gikristo ukiri ukigoswe ugikikijwe n'abana b'Imana ugikikijwe n'iby'Imana ukivuga iby'Imana ugikora iby'Imana n'umuntu yazi mu rwiwe ukabona rwose muratangiye murasenza ati aba ni abakristo mwene data rero icyo ni kitubere igipimo uko wambaye aho usengera itorero barizwamo HBF barizwamo imirimo y'Imana wabasha gukora ntikubere igipimo cyo gupima ko uhagaranye neza n'Imana ngo ariko ngo twakwisuzuma nitwagirwaho urubanza niko muri Yakobo handitse twakwisuzuma wakwisuzuma nakwisuzuma sinagirwaho urubanza so amahirwe yacu yo kugira ngo twiyunge n'Imana atangirana no kwisuzuma atangirana no kwireba neza tukisuzumira mu ijambo ry'Imana kuko niryo tabaza ry'ibirenge byacu nyuma yo kwisuzuma igikurikira ni ikihe ni ukwihana kuko ikintu gitandukanya umuntu n'Imana ikintu gituma umuntu ajya kure y'Imana ikintu gisubiza umuntu hirya y'Imana ikintu gikamura inyota y'ubuzima bw'Imana mu muntu nta kindi ni icyaha niyo mpamvu yo turangije kwisuzuma intambwe ikurikira ni iyihe ni ukwihana muri Yesaya igice cya 59 ku murongo wa mbere n'uwa kabiri haravuga ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza ndetse n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu n'ibyaha byanyu nibyo bitera kubimama amaso ikanga no kumva
muvandimwe tukiri muri iteme yo kuvuga ngo amahirwe kugarukira Imana nitwagarukira Imana tutihane ayi mani muritse mu buzima bwacu nyuma yo kwisuzuma Imana ikakomboza ahantu ikakwereka ahantu ushobora kuba warayitaye ahantu urugendo rwawe rwahagaze n'Imana igikurikira no kwihana iri jambo ritubwira neza suko Imana itabasha gukora suko Imana idasohoza amasezerano yayo nkuko yavuze ngo izabana natwe muri byose suko iryo sezerano irihinduye ku bwawe ahubwo ku ibyaha byacu ibyaha byawe ibyaha byanjye bituma tubasha kuba kure y'Imana ibyo byonyine nibyo bituma tujya kure y'Imana bigatuma gukora kw'Imana kutatugeraho bigatuma n'amasengesho yacu atayigeraho niyo mpamvu ntitwahabwa amahirwe yo kugarukira Imana tutemeye kwihana tutemeye kuvuga ngo Mana ndabyemera nabibonye wabimuritse nabibonye mbabarira mwene data rero kwihana ni intambwe ikomeye ni intambwe y'ingenzi mu kugarura ubusabane bwatakaye bwawe n'Imana mu gushaka kugarukira Imana mu gushaka kongera gusubiza urugendo rwawe n'Imana mu gushaka kongera guhagarana na Kristo ni ukwihana imirimo yose kwihana aho wafunguye umuryango icyaha kikinjira mu buzima bwawe aho wafunguye umuryango hakavuga undi muntu mu matwi yawe ukumvira ijwi rindi ritari ry'Imana inzira ikugarura ku Mana ingarura ku Mana mwene data nuko twihana tukagarukira Imana icyo cyonyine kizadufasha kugaruka mu busabane n'Imana ikindi cyanyuma cy'ingenzi dukwiye kwibandaho dukwiye no gukora mu gihe cyose tugambiri twifuza kugarukira Imana twifuza kugarura ubusabane bwacu n'Imana twifuza ngo urugendo rwacu n'Imana rwongere rukomere n'ukwizera Kristo ndisuzumye ndihanye ndizeye n'ukwizera Kristo kubera iki twizera Kristo Matayo igice cya 11 umurongo wa 28 Yesu yaravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura yarapresije ngo abarushye n'abaremerewe bishatse kuvuga iki mwene data wowe wumva muri wowe buri gihe uhora ushaka kugendana n'Imana buri gihe wumva wahagarana n'Imana wumva wahagarara muri ka y'Imana ariko bikakunanira ejo ukavuga uti noneho biranani noneho umva nejo ndongera ngerageze bikongera bikanga ukagerageza bikanga bikakunanira wowe wifuza ngo inzira zawe ubuzima bwawe ntibutane n'Imana ukabiririra amanywa n'ijoro ugashaka icyo wakora cyose kugira ngo udatane n'Imana ariko wagera imbere bikakunanira ukisanga mwatanye ukabigambirira amanywa n'ijoro ukabugeza ahantu wumva urushye unaniwe abo nibo Yesu avuga ngo abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura utararuha utarananirwa biragoye ko Kristo yakuruhura ariko umuntu yamaze kwemera ko yarushye umuntu yamaze kwemera ko yananiwe umuntu yamaze kwemera ko kumbaraga ze ntago nabishobora ayo magambo umushumba yatwigishijeho ku cyumweru gitambutse si kubwo imbaraga zacu si kubwo ubushobozi bwacu ni kubwo kwizera Kristo uwananiwe rero Yesu abo yavuze ngo mwese ntabwo ari abantu nabo bose n'abantu bose bazareponda kuri invitation ye ariko bafite iki bafite kunanirwa bafite kuruha bagerageje inzira zabo birananirwa bagerageje strategies nyinshi biranga nta handi bafite nta kindi bishingikirije cyabashoboza gusana umubano wabo n'Imana cyabashoboza kugarura mu busabane n'Imana cyabashoboza kongera kubyura urugendo rwabo na Kristo usibye gutumbira Kristo so abaro ne Kristo avuze ngo mwebwe murushye mwebwe munaniwe nimunsange ndabaruhura nimunsange ndabagezayo nimunsange ndasana ubusabane bwawe n'Imana nunsanga nunyemerera ukansanga nunyemerera ukanyizera umva ndakuvana aho waruri nubwo wabonaga ko nta byiringiro bigihari ndakugeza kwa data kuko ni inzira ukuri n'ubugingo uwo ni Yesu uduhamagara niko Yesu aguhamagara n'uyu mugoroba araguhamagara ibikunaniye iyo utekereje kuri uru rugendo ukaba warumvishe itopiki uti amahirwe yo kongera kugarukira Imana ukavuga ngo wow Mana uransubije Yesu arakumva n'ubu ngubu ni wowe kumubwira ngo mwami nditabye mwami ndaje
icyaba cyaragusubije inyuma, icyaba cyaratumye umisinga umugambi w'Imana, icyaba cyaratumye utana n'Imana, icyaba cyaratumye ubuzima bwawe bwarahabanye bwaragiye kure y'Imana. Yesu wamwemerera ukayeponda kuri invitation ye, wamwemerera ukamubwira ngo mwami nanjye ndarushye, naragerageje kenshi, nakoze ibishoboka, nashyizeho gahunda, nagize discipline, ariko byaranze. Mora naforjeje numero ndabwi nzajya mpora njya gusenga, nzajya mpora nzinduka isaha ukayiregera ukazinduka ugakora nibature, ibyo byose ukabikora ariko ukumva ntabwo uri burahagera. Yesu aravuga ngo ngwino. Bitangirana n'iki? Kuruha. Iyo urushye rero Kristo arakuruhura, iyo urushye ukamwizera arakuruhura. Kuko iyo umuntu ataremera kananiwe, iyo umuntu ataremera ko atsinzwe adashoboye, ntabwo yabasha kubona gukora kwa Kristo. Kuko mu kumwizera, mu kumwiringira, nibwo tubasha kunesha no gutsinda. So mwene data rero soza, ni amahirwe dufite y'ingenzi, amahirwe Imana yaduhaye kuva kera, kuva mu itangiriro. Igihe cyose umuntu yajyaga kure y'Imana, ntabwo Imana yabirekeye aho, uko yabikoraga kuva kera, igahagurutsa abahanuzi, igahagurutsa abami, igahagurutsa abacamanza, igahagurutsa abantu batandukanye kugira ngo ubwoko bw'Imana buyigarukire. Mu gihe cyacu Imana yabisohoje rimwe gusa, ikora igikorwa cyo gutanga Kristo ngo umwizera wese ngo atarimbuka ahubwo abone ubugingo buhoraho. Niwe mpano y'Imana, niyo off Imana yaduhaye ngo wamwemerera, wamwizera, yaguha kuba mu busabane burambye, yaguha kuba mu busabane bw'ibihe byose na Data. Abatubanzirije bahoraga bari up and down, up and down, ngaho bakoze ibyangwa n'Imana, ngaho basuzuguye Imana, ngaho bababaje Imana, ngaho bakoze ibyangwa, bahoraga buri gihe hari intambara. Ndibuka ijambo umushumba yigeze kutwigisha hashize igihe kirekire twiga mu gitabo cy'abacamanza, aho hatangiraga buri gihe havuga ngo nuko Abayisiraheli bangwa bakora ibyangwa n'Uwiteka, Imana ikazamura umucamanza. Igihe cye cyarangira ngo nuko Abayisiraheli bagakora ibyangwa n'Uwiteka, Imana ikazamura undi mucamanza. None Imana yabikoze itanga solution ihoraho y'ibihe byose, itanga Kristo ngo umwizera ntazacirwa iteka, umwizera azagera kuri Data, umwizera azasubira mu busabane, umwizera akamwiringira, azabaho ubuzima bubana n'Imana, busabana n'Imana umunsi ku wundi, nk'uko Imana yabigambiriye kuva kera, kubana n'umuntu yiremeye, bakabana ibihe byose basabana, ikamwishimira, ikamunezerwa, n'abagasohoza ibyo yamuremeye. Naho hantu rero mwene data ndangirije twiga iri jambo, kandi ngumya kugusaba ngo umutima wawe, turitangiye ku cyumweru gitambutse ariko turakomeje, ugumye ufungura umutima, ugumye wemere Umwuka Wera akumurike, wisuzume nihe ushobora kuba warataye Imana, wisuzume. Ushobora kutabona ibyaha binini cyane bishinyitse mu buzima bwawe, ariko iyo umwanzi agiye kwataka agenda ashimashima buke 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 buke, ukabona inyota yo gusengera ashize, ukabona inyota yo gusoma ijambo ry'Imana irashize, ukabona inyota yo guterana na bene so irashize, ukabona inyota yo kubadukira iby'Imana iri gukamuka, mwene data uba batangiye kuba atake, uba batangiye guterwa. Niyo mpamvu twisuzumye ntitwagirwaho urubanza, kandi aho twisuzumye Imana ikamurika, mwene data twihane. Ariko nitumara no kwihana, twizere Kristo, twizere Kristo, twizere icyo yakoze, twakire imbaraga aduha, twakire ubuzima aduha, maze tumuhanga amaso kugira ngo tube mu busabane burambye na data Imana yacu. So Imana ibahe umugisha, tujye gufata umwanya muto dusenge, dusenge. Imana ifite icyo ikuganirije, Imana ifite icyo ikubwira, ariko ndagusaba ufate umwanya muto dusenge. Hari akaririmbo gato nshaka dusengeramo kadufasha kugira ngo twegere Imana dusenga tuyibwire. Mwami Imana turagushimiye, Mwami turagushima ko mu gihe gikwiye uhora utugezaho ijambo, uhora utwereka umutima wawe, icyerekezo, aho ushaka kutuganisha. Ndagushima Mana kujya ubona muri uru rugendo, ukabona ikibuze mu rugendo rwacu, ukabona
aho tutari kugera ukabona aho tatubona ariko ngushimira imbabazi n'ubuntu bwawe utuma utaturekeraho aho ukatubwira uti twisuzume ese twaba twatanye nawe ese twaba twarahagaritse urugendo nawe ukatubwira ngo hari amahirwe mwami turagushimiye amahirwe wadushyiriyeho turagushimiye amahirwe yo kugaruka mu busabane bwe nawe turagushimiye ko nubwo ugutandukana kwacu nawe uko kwasa kose igihe kwaba kumaze kose icyaguteye cyari cyo cyose mwami imana wadushyiriyeho opportunité waduhaye amahirwe yo kuba twakongera kugaruka imbere yawe yo kuba twakongera kugaruka mu busabane nawe nta bundi buryo bikoze watanze Kristo waduhaye Kristo waduhaye umwana w'ikinege kugira ngo nitumwizera nitumwemerera nitumwegera nitumufungurira umutima adusubize mu busabane na Data mwami turabigushimiye twibuka ayo mahirwe tugushimira ayo mahirwe turagushimiye ku bwa Kristo mu buzima bwacu turagushimiye ku bwa Kristo wohereje ngo tubeho turagushimiye ku bwa Kristo waje ngo asane umubano wari waracitse turagushimiye ku bwa Kristo waje uretse no gusana umubano ahubwo akadushoboza akabatwera imbaraga kugira ngo tubashe kuba twaba mu busabane nawe burambye mwami mana turabiguhereye icyubahiro ndakwinginze ngo uko buri muntu wese akubwira uko buri muntu wese akwereka umutima we mwami utwemerere tukwizere udushoboze gukwizera udushoboze kwizera icyo wakoze udushoboze kwizera icyo wavuze udushoboze kwemerera ijambo ryawe ryo ridufasha kwisuzuma ryo ridufasha kutubera indorerwamo ryo ritwereka ubuzima bwacu paraporo y'ubushake bwawe mwami imana udufashe kwibona ibi bihu twinjizemo mwami nitubivemo tukiri babandi nitukibivemo tukumva uri kure yawe ahubwo tukwegere ahubwo tugaruke mu bumwe nawe tugaruke mu rugo tugaruke hamwe nawe tugaruke mu rugendo nawe duhaguruke duhagararane nawe Yesu ibyo nibyo waje kugira ngo dushoboze uduhe kukwiringira ndisabira nisengera ngo mana umpe kukwizera umunsi ku wundi ni nako nsabira umuvandimwe wese ukurikiye inyigisho wese tuganira ijambo kandi wese uri gufungura umutima kugira ngo imana imuganize muri ibi bihe mwami uri kugarura imitima yacu ubuzima bwacu kuri wowe kugira ngo duhe kukwizera kuko mu kukwizera niho hari ubutsinzi mu kukwizera niho hari ukunesha mu kukwizera niko tuzabasha kuba mu busabane urambye nawe urakoze mwami uwo umugisha buri muntu wese ugumye wagura imitima yacu ku imbere yawe kandi twizeye ko uri imana idukiza itugara mu busabane kugira ngo tubane nawe ibihe byose ni mwizera Yesu Kristo dusenze twizeye amen imana ibaho umugisha ugumye mugire umugoroba mwiza ibihe byiza n'imiryango yanyu imana ishimwe yambwiye ko Nibyo ndirimba, nibyo mvuga